Uyu musore rero akaba atuye mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Kayumbu. Uyu musore yavuze yuko bitewe n'uko yabonye abagore ari abana babi nibyo byatumye adashaka umugore. Niyo mpamvu yagurishije inka zari ziri mu rugo kubera ko yasigaye arerwa na sogokuru wiwe. Izi nka za sogokuru wiwe arazigurisha yimukira mu gihugu cya Uganda cyangwa ahungira mu gihugu cya Uganda. Akaba yaragarutse mu gihugu cy'u Rwanda agarutse gusaba imbabazi ababyeyi. Uyu mwana w'umusore aje afite amafaranga yarakoze neza, gusa yarazanye ibyo yibye none asanze muzehe wiwe yarapfuye. Reka amakuru yacu tuyerekeze nanone mu karere ka Kayonza mu murenge wa Kimomo, ahabereye ibiteye ubwoba naho byarijije abanyarwanda benshi. Abandi batangira kwifata ku munwa, abandi basuka intimba y'amarira. Umugabo w'imyaka 78, ubwo ni umusaza, bamusanze munsi y'urugo yitabye Imana yapfuye, gusa umurambo basanze nta gikomere na kimwe kiriho. Abo mu muryango wa nyakwigendera basabye ubugenzacyaha ko bwakora iperereza ryimitswe hakamenya icyishe nyakwigendera w'imyaka isaga 80 y'amavuko. Ese yaba yishwe n'izabukuru cyangwa yaba yishwe akajugunwa hano munsi y'umuhanda? Ibi turaza kubigarukaho rero mu makuru arambuye. Reka amakuru yacu tuyerekeza mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Tare mu kagari ka Matyazo mu mudugudu wa Murangara, habereye naho ibiteye ubwoba byarijije abanyarwanda benshi cyane. Nzabonura Vidalista akurikiranweho icyaha cyo gukubita no gukomeretsa ndetse no gusambanya umugore w'imyaka 42 y'amavuko, ndetse Nzabonura yashyikirijwe ubugenzacyaha bwa Kitabi, gusa yemera yuko usambanyije, ariko icyaha yemera ni icyo kimwe cyo gukubita no gukomeretsa. Iki cyaha ntago arimo aracyemera, ndetse yemera n'ibindi byaha byose yagiye akora, kubera ko muri gereza si ubwa mbere yaba agiyeyo, ariko ibyaha yakoze arabisabira imbabazi. Niyo mpamvu ubugenzacyaha bwatangiye gukora iperereza ryimitswe bemeze yuko uyu mugabo yasambanyije uyu mugore. N'incamake y'amakuru, nimba aribwo bwa mbere ugeze kubona umuyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, kora subscribe, fungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe. Ubwo reka amakuru yacu tuyatangirire mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Kayumbu. Umusore w'imyaka 45 y'amavuko akaba yaratorotse asize agurishije inka za sogokuru wiwe yimukira mu gihugu cya Uganda. Ubwo yahungiye mu gihugu cya Uganda, noneho uyu musore, impamvu nagumye mwita umwana, afite imyaka 45, ariko bitewe n'ibyo yabonye ndetse nyina yica se afite imyaka 35. Uyu mwana agira ihungabana ryinshi cyane. Ni mu gihe rero nanone nyina yahise yitaba Imana hashije imyaka 3. Uyu musore rero kuba mu Rwanda biramuzengereza kandi biguma bimwongerera intimba, bimushengura n'umutima. Ahitamo kugurisha inka za sogokuru wiwe, ahita yimukira mu gihugu cya Uganda. None ageze mu gihugu cy'u Rwanda, yaraje gusaba imbabazi sogokuru wiwe, agaruye n'ibyo yibye, asanze sogokuru we nawe yaritabye Imana. Uyu musore yahise ahamagaza itangazamakuru byihuta kugira ngo avuge ibyo yasize akoze, ndetse umuryango wiwe aho uri uruhukire mu mahoro. Bitewe n'uko uyu musore rero ageze mu Rwanda agasanga ibintu byarahindutse rwose. Uyu musore yaragiye arakora, abona udufaranga dukenya cyane, akaba yaragarutse. Ibi ngibi byamurijije kandi biramubabaza, ndetse n'abaturanyi nabo barababara. Reka rero amakuru yacu tuyerekeza mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Tare mu kagari ka Gasarenda mu mudugudu wa Murangara, habereye ibiteye ubwoba byarijije abanyarwanda benshi cyane. Umusore w'imyaka 45 akurikiranweho icyaha cyo gukubita no gukomeretsa no gusambanya umugore w'imyaka 35. Uyu musore bamwita Nzabonura Vidalista, usanzwe ukurikiranweho icyaha cy'ubusambo ndetse no guhohotera abana bakiri batonya. Akaba yarafunzwe ariko akaba yararekuwe, ariko uyu Nzabonura Vidalista ubu ngubu nanone akurikiranweho icyaha cyo gukubita no gukomeretsa no gusambanya umugore w'imyaka 35. Nzabonura rero akaba ari ku bugenzacyaha bwo mu murenge wa Tare, akaba ari gukurikiranwaho ibyaha ashinzwe. Gusa Nzabonura yiregura avuga yuko icyaha cyo gusambanya uyu mugore w'imyaka 35 aracyemera, kubera ko uyu mugore bari babyumvikanyeho, kubera ko ntago yigize amufata ku ngufu. Nzabonura kongera kuvuga yuko icyaha cyo gukubita no gukomeretsa abana b'uwo mugore, iki cyaha ntacyo yakoze. Gusa uyu mugore niwe wikubitiye abana biwe mu gihe barimo bakorana imibonano mpuzabitsina, kubera ko barimo bashaka kwinjira mu cyumba bari barimo. Uyu mugore ngo niwe wikubitiye abana biwe, abaca ibisebe bitewe n'uko yababuzaga kwinjira mu cyumba bari barimo. Naho Nzabonura Vidalista yemera icyaha cyo gusambanya umugore w'imyaka
35 ariko akabyemera akanabisabira imbabazi. Niyo mpamvu Nzabandora yavuze ati rero kuko uyu mugore twabyumvikanye ndumva ngewe nta gihano kinkwiriye, ahubwo igihano cyaba icyuriya mugore kubera ko niwe wikubitiye abana aranabakomeretsa. Umugore yavuze gutya, uyu mugabo yaje mu masaha ashyira saa moya z'ijoro, ageze hanze asanga abana bari muri salo ndetse bamubuza kwinjira, arangije arabakubita, yinjira mu cyumba cyanjye ku gahato atangira kumfata ku ngufu. Nzabandora avuga ati mujye mukoresha ubwenge ntago babusorera, ni gute umugore w'imyaka 30 wamusanga mu nzu navuze induru ndetse ntanatabaze. Gusa Nzabandora avuga yuko ibingibi bikaba ari akagambane cyangwa bamugambaniye bitewe nuko uyu musore n'ubundi yari asanzwe asambana n'uno mugore. Ibingibi rero bikadushyira ku kiganiro cyacu turi buze kugarukaho mu karere ka Muhanga, ndetse aho imodoka yakoze impanuka isenya inzu zisaga 385. Iyi modoka ni igifaru. Imodoka yari Tanzania, yari mu bwoko bw'amakamyo. Izi nzu 30 na zingahe bavuga yashenye, yakubise urukuta rumwe iramanuka igera mu kabande, ndetse n'inzu z'abaturage basanzwe irazisenya. Ibi ndaza kubiga ko mu makuru arambuye. Niba ari bwo bwa mbere ugeze ko no muyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, kora subscribe, ufungure inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda yizewe. Turabakunda cyane, Imana ikomeze kubakunda cyane cyane. Wakoze subscribe twongeye kugushimira, nawe utarayikora kora subscribe, fungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda yizewe. Turabakunda cyane, see you. Dusubire mu biganiro nakagaruka. Nyuma muri kumwe nitwa Kidasamura, urw'inkorogota bakora rugakora.